Stage ni yawe. Yo, nubona murika woni nge, singenda mu gicuku nk'inyoni woni nge, mu gakoni yandika umunani wose nge mfata ji cyangwa se agakoka nkabije sesa nge ndana n'abajiba baritse imoso yayihoza mu mufuku woni nge ari na pose imwe byire eshatu wongide agenda sweet yambaye kutera cecetse JD. Yo, nabyutsa gatondo ngoma raposhe nambara keci ya ruvi nikoza sweet mfata abahungu twikoma shadi na keti umunsi usize tugicemba abana basara badutamo pusi agatondo nibyeri sasita byeri joro nka tererike gucemba keji ni hataru udafite keci sigari bigori nge niza amayeri kabiri ubu nashori yaca mu nzara kabiri Kigali n'ingari dukora pari kabenzi mbi pari na mwanya mfitiye abo kafere bonze umunwa bagishaka gahiti mu bipango muhaza amafiri tumagire honje guca imbiriti ndashaka kurabura keti yangwire mu geto muhatu bupeti je nikinizanye ndi kumwe na manje mu nzira zingeze buku yeah Harya wavuze witwa JD. yeah Nakunze vibration yawe man. N'uburyo uri gukoramo ibintu na confidence ni sawa nge ngo hayes.